Bimeze bite, Dani? Urakomeye? Ngiye sinkomeye habe, inzara irenda kwica umuntu. Wabonye nagushaka. Wanshakaga? Cyane. Kandi mpari, mbwira. Ngiye mba nzerera muri iyi karitsiye nk'umwaka, mbwira. Ibintu ngiye kukubwira ni ibanga, ndi gushaka ko tubiganira ahantu hari safe nyine. Hano ntabwo ari safe. Aba bantu bumviriza mu aka gace ntabwo kazi wowe. Ndakubona gute so? Kumbona se? Sha, sinzi niba ushaka kubona wenda nambaye ubusa, kuko ndi kugaragara. Ubundi ugiye? Hahe hahe. Okay man, ngiye nongeye ku muhanda, ndaza ngo sinza ngusanga ngaho se. Muri karitsiye. Wenda kuhamagara nta. Wowa. Sawa. Ubwo nyine nuko gahunda zimeze. Hari njye siko mba nibereye muri karitsiye, urahita umbona. Bro, mpe kumayinite. Perezida kumayinite. Perezida kumayinite. Uzi ko banza byagoranye wana. God have mercy upon us. Amufashe akandi iyo telefone, murakoze, genda. Fana, nyamara ngiye muri kundenganya. No be juju be that. Ubuse nkoze ikosa? Bakumayinite ndayamuhaye, telefone yanjye barayijyanye. Ubu ngubu ndabigenza ute? Afande, iyo telefone yanjye, mana yanjye, uzi ko bayindiye yokoyo we? Sha, sinzongera kugira neza pe, telefone yanjye barayijyanye. Reka mbwire Satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana. Ese Rwaga, bigenze gute ngo usize muri gusiga? Ibaha imbaraga. No be juju be that. Dani, uzi ukuntu bigenze? Bigenze gute ngo usize hano uri gusiga? Njyewe Dani, ndashaka unsobanurire nimba nkoze nabi. Njyewe umuntu araje ansaba ku mayinite, dore ngabo iyo bageze bagenda. Ansabye ku mayinite ndayamuhaye, kumbi ngo yari igisambo. Abapolisi bahise baza batwaye telefone yanjye. Ubuse ndabigenza ute? Nta kundi ubigenza, dore ngaba bariya bari kugenda. Ubwo nta kuntu wagenda ukabasobanurira bakaguha telefone yawe? Turashize none. Reba niyo bageze, ni ukuri ntako ntagize. Ndi kumusobanura ntabwo ari kubyumva, ahubwo ari gutamira ngo urakoze. Ndi kwibaza Ariko ntabwo ndabigenza ute. wamusobanurira? Hmm? Wamusobanurira, ntiwamusobanurira? Nyine ndi kujya kumusobanurira akanga. Niba udashaka kubasobanurira, telefone yawe barayijyana. Mana, none se bya bindi bambwiye, mana yanjye, ari uriya arandetse na telefone yanjye barayijya. Afande, iyo telefone ni iyanjye. Nawe uri mu gace k'amabanga. Jesus is Lord. Kuniga ugiye kujya bakunenga kurushaho. Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Njyewe uri kubwira? Wambwa uhetse. Ntabwo se ya telefone uyishyize ko ndi kugenda, mfite byinshi ndi kujyamo, telefone mu maboko atari ayawe aka kanya. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Bite byawe? Harya uri umupolisi? Ni umupolisi, ngiye kukurekura. Sha wowe Peti, niyo nakurekura ntiwakwibesa ngo ucike. Kuramutse ucitse nahita ngwanyuka. What type of plane is this? Umva, umenye utamwica. Umva nawe, ngiye kukurekura, nibeshye ugacika ndahita nguhanya urutugu. Ariko afande, sinzi impamvu utari kumva ko ngenda kurengana. Wambwa. Basi se kino gisambo tukibaza niba kinzi. Ntabwo nkeneye kubyumva. Nkawe waburanye ibyawe ukandeka. Turashize none. Afande, ndagira ngo ubwize ukuri, iyo telefone ngiye nayiguze kandi nanakwereka fagitire yayo. Ndagira ngo ubwire ko guhera aka kanya ibya fagitire nta muntu ubyitayeho. Eyi. Wamvugiye mwana, ngiye ndi igisambo? Ngiye ndi igisambo? Are you playing? Uzoka fana, uraguma unkubita kugeza ryari? Kuko nibyo wahisemo. Niko bro, babarira umbwire uriya ninde. Ni afande. Umubwira ko ntari igisambo biri gusaba iki? Ari byo ndi kwibaza. Ase bro, wandetse ndaba ntaraburana ibyanjye mburana ibyawe. Ariko waje kunsaba amayinite bose banabibonye, niyo mpamvu uri kuguma rero ushaka kunshinja ubujura. Njye ndi kugushinja? Mana yanjye kweri, afande we ntiwabibonye? Njye se ndebye ibisambo? Ntakunda afande, telefone yanjye yigumane nyine. Kujya he? Jesus, Jesus. Rubaho iki? Wari uzi n'ikindi? Ugiye gufungwa. Wari uzi n'ikindi? Ugiye gufungwa. Kwanza afande, ukuntu nabonye kiriya kijura mu gikatira imyaka kenze, ndekura ngende. Icazwa hariya yicaye nawe. Jesus. Hano uri kumvura. Are you playing? Koko afande, na n'ubu ntabwo uremera ko telefone ari iyanjye? What type of Ase bro, playing? wowe niwe wavuze ko telefone ubundi ari iyanjye, ngende ikijura. Afande, ibintu ari kukubwira uri kubyumva? Telefone ni iyiwe. Afande, mpa telefone nigende. Telefone yawe sha, kwanza haguruka. Telefone wayiguriye? Eh? Aho nayo se naba nkibuka, ariko ntiyanjye. Ni ukuri afande, ni ukuri, sinzi ikintu ndi bukubwize kugira wemere. Ariko akantu ko kutahibuka ko kabi. None ubwo ibyo uzize. Bro, bite byawe? Utagira isoni wahita umbwira ngo ni byiza. Nkawe iyo umvugira kuri ya telefone ari iyanjye, wari kuba iki hakiri kare? Eh, ngiye gufungwa nziza iki? Ndi ikijura nkawe? Kwanza afande. Uyu ni urutoki, arahaguruka muno. Game over.